na nkeka ko nta mukinyi numwe ushimira kuba yarya bench urumva hari sezo rero ingi imbere yuko nza muri mukura ndi muri musanze fazare namaze match 10 ntakina zikurikiranyije 10 zikurikiranye ntakina ntanasimbura ntanakoresha fomu ahanini nkeka ko nta mutoza wangu umukinyi umufasha umwaje ni umukinyi utsinda cyane umukinyi utsinda cyane ariko nanone biterwa n'igihe tugezemo mbona ruko nguko abenshi bambwira ko Steve DG yanjye wenda ni ya Jihad zishobora kuba zijya kumera kimwe bamuhagije na ba Jihad mupfana iki nyine mu by'amasaha ushobora kubukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa tujye kuganira n'undi musore nawe ni umwe mu bafite impano hano mu gihugu tuganire byinshi kuri we atubwire uko yatangiye gahunda afite imbere uko ari kubaho muri ino minsi ya corona ari gukora iki kugira ngo shampiyona cyangwa se amashama nagaruka azaba ari tayari aratangira twibwira kugira ngo dukomeze na gahunda y'ikiganiro twateguye kuri gahunda ye n'ubundi umuntu ku giti cye turakwakiriye musore asante makuru ni meza tangira wibwira bakurikira halftime kugira ngo hari abashobora kuba bakuzi mu mashusho cyangwa se kuri televiziyo ariko bakavuga bati wenda bakumva ko kwita Mike A mu kibuga ariko batazi uko witwa uratangiye twibwira kugira ngo dukomeze ya nitwa Niyonkuru Ramazan ya niyo mazina yanjye Mike A ugira se wenda ugasanga wenda witwa nka Verati wenda ari Kantara gute Boateng kuki Boateng byaje gute wenda kugira ngo barigure ya ni zina no mukenye muramuzi mwese Prince Boateng ari ba Boateng babiri ya Prince Boateng nge nkundi mikinire ye so inshuti zanje zimwe na zimwe twabanaga mu buzima bwa buri munsi nizo zambatije nyine ako gasino amakuru se bimeze bitu muri no minsi ibikorwa bya sport bidahari uri kubaho gutiri gukora iki donc nka kugira ngo uzagaruke mu kazi n'ubundi uri tayari nko nkunda kubivuga biri kugusaba iki uri gukora iki wenda mu minsi wenda wihaye ya nk'umukinnyi wari we wese muri ibi bihe turimo bya corona na nta myitozo iri kuba mu myitozo ku ma ekipe yarahagaze gusa nk'umukinnyi turabizi ko igihe kigomba kuzagira nyine tugasubira mu kibuga ya kandi tugomba gusubira mu kibuga hari uko tumeze kugira ngo bizorohere abadutoza cyangwa se natwe bizatworohere kuba twagaruka muri mundu byoroshye so muri urwo rwego rero ngerageza gukora imyitozo yanjye individuelle imfasha kubona na garda nyine forme yanjye itazasubira hasi cyane champion ishize yarangiye mbere yarangijwe na corona twakonaga muri mukura Victory Sport na ayo wagiyemo ufite ahandi hantu uvuye ubwo wenda turazi kubigarukaho muri mukuru ufite yo garanti ingana ite ubese ufite igihe kingana gute twabonye bagenzi bawe benshi baravuyemo bigendanye no kuba wenda hari ibyo ikipe itabahaye bajya ahandi wowe ufite garanti ingana gute muri mukura ya harabayivuyemo ariko nkeka ko bagiye bavamo bose barangije amasezerano rero ngiye ku giti cyanjye ndacyafite amasezerano nayo mfitanye nabo amasezerano y'imyaka ibiri deje wa mbere warangiye urumva ko hasigaye umwe rero ngomba kurangizanya nabo ariko hari usanga nubwo mu Rwanda bidakunda kuba umuntu agasanga afite amasezerano ariko bigendanye na performance yagize muri iyo sezo irangiye ugasanga we n'amakipe aravuga ati si nta kuntu twavugana wenda tukavugana na mukura tukaba twaguriye amasezerano nuko ukaba wakigendera nta izo hanje ntabwo zigeze zibaho ya iyo wagize nyine performance nziza byanze bikunze zigomba kubaho ariko urumva iyo ekipe ifite amasezerano byose nyine bigomba guca mu nzira nziza niyo mpamvu rero haba ibihari cyangwa se ibyashaka kuba byabaho urumva ko byanze bikunze bigomba guca mu nzira nziza bagaca wenda kuri mukura nanjye ubwanjye wenda twakivuganira ariko ibyo ngibyo ntago bibura gusa nyine ari ibintu nyine bikwiye guca mu nzira ya nyayo wenda abakuzi muri mukuru nk'abafana ba mukuru wenda baba bavuga bati ni Rama avuye hanaha ariko wenda nkanjye bwa mbere nkubona nakubonye muri Sunrise nubwo wenda utatinzeyo wenda tubwire ushobora kubona andi makipe wakini wenda ntazi ugende tubwire tuwenda iyi sezon araha kugira ngo kuko burya hari igihe usanga nk'umufana avuga ati
agatavuga ati wenda Ramazani n'umukinyi kizamuka wenda kwerako atakuza handi hantu waciye akagubira ko rugambira kubonye wenda akaba yabyitiranya tunyureho muri yo career yawe tubwira uti sezini nani hano gutya kugeza no munsi 2020 ndi muri mukuru ya njewe sezo yanjye ya mbere muri mu kicho cya mbere ni sezo ya 2011-2012 nzamuka muri Musanze niho natangiriye nyina mu imyaka 2 iyo myaka 2 irangiye ubwo nagiye muri Sunrise nuko uzewe mbonye muri Sunrise naho nagiye yo nsinye umwaka umwe mbakinira umwaka umwe sezo igendana neza haba ku giti cyane cyangwa cya ekipe tuza muri Big Four ariko nyine kubera ibibazo byari birimo bya mikoro n'iki mbona nyine n'ubundi nasinye umwaka umwe kandi ari izindi offers ndi kubona nanone nsubira muri Musanze ya nsubira muri Musanze nyina Moses ebyiri na zindi sezo zagenze neza mbasha kongera nanone amasezerano y'imyaka 2 so iyo myaka 2 rero irangiye ubwo nagiye nerekeje muri Mukura ariho mbarizwa ubu ngubu hanyuma muri ayo makipe uko wagiye uyanyuramo wagiye uva mu ikipe ujya mu yindi bigendanye yonda na performance nziza wagize indi kipe indi ikahita ikwifuza icyo ni kwa kuri umukinnyi avuga ati ahangaha wapi kanigira ahandi ya nkeka ko aho wenda naba naragiye mvuga ati kampindure icyo gihe nyizamuka urumva iyo ukizamuka ukiri umwana hari uko bagufata kandi icyo gihe nari ndi muri ekipi ikomeye irimo abakinnyi bakomeye bakuru urumva bisaba ko nanjye ngomba kujya ahantu ngomba kubona umwanya wo gukina uhagije rero nibwo nafashe icyemezo cyo kuva muri Musanze ko nabonaga igihe gito cyo gukina mbasha kwerekeza muri Sunrise ya nerekeza muri Sunrise mbona umwanya wo gukina bigenda neza nkeka ko ahandi hose nagiye mpindura nk'aho ngaho nyine mva muri Sunrise nsubira muri Musanze n'iki ni offre yabaga iriho bitewe na performance nziza hanyuma ugera muri Mukura nk'umukinnyi mushya byanatunguye abantu benshi cyangwa se biba bitanakunze kubaho baguha burasari nta niki cyatumye wenda bafata abakinnyi wenda hari abakinnyi bakuze wari usanzemo hari n'abandi bakinnyi wenda muri kumwe mwagiye munakinana nk'aba mutabazi n'iki bakaguha burasari ni ikimenyetso cyaba ari ikimenyetso kigaragaza ko noneho watangiye gukura muri kariyeri cyangwa mu mikinire yawe ya nkeka ko imyaka maze mu mupira nubwo atari myinshi ariko nanone si mikeya hari experience maze kugira imikinire igenda izamuka n'iki so uko umuntu agenda nyine azamuka niko imikinire igenda izamuka n'iki rero ubushobozi abantu babo barabubona ubushobozi abantu barabubona ushobora kuba wenda ushoboye abantu bakabibona nubwo wenda abantu batashobora kubibona kimwe ariko hari aho ushobora kugera wenda bakaba babona kuko uyu mukinnyi adufitiye akamaro cyangwa se aricyo dufasha so rero wenda kuba narabonetse mu bakapiteni babiri numva nyine ni ibintu bisanzwe mu mupira hari icyo wenda ubwo ubuyobozi buba bwakubonyemo cyangwa se komite cyangwa staff so aba ari ikintu cyiza kuba wagera ahantu ukabona ko nyine agaciro kawe barakabona hanyuma kuyobora ikipe abakinnyi b'ikipe nka Mukura wenda twumvisha ibibazo wenda byo gutinda ko amafaranga ni ikintu cyoroshye ntabwo ari ikintu cyoroshye urumva abakinnyi baba batandukanye buri muntu aba yakira ibintu bitandukanye n'undi urumva haba harimo abo b'imbere mu gihugu abanyamahanga so kujira rero iyo situation nk'umuyobozi biba bigoye gusura gerageza nyine nk'inshingano zawe ukaragerageza kuba wakaruma situation gusa ni ikintu kiba gikomeye urumva nyine nkanjye kapiteni na Gael kapiteni byaratugoye cyane ariko turagerageza nyine tukabasha gukaruma situation hanyuma kuba wageze muri Mukura usanga n'ubundi ugiye gukinana na Mutabazi twaraganira ubushize aratubwira ati ngiye ndi gukina Rama andi hafi ari muri iyo match tuyirimo turi kumwe match iranyohera cyane nawe iyo partnership wenda hari iki gufasha cyangwa wenda ufite undi uvuga uti iyo kanaka none harimo nubwo biba byoroshye ya ubundi njyewe mu mikinire yanjye umuntu wese umpuje nawe ngerageza kwiadapta ariko yari umuntu mwakinanye
wenda utari ubwa mbere mukinanye byanze bikunda umukinnyi wari wese biramworohera. So rero akimo twakinanye muri Musanze sezo hafi yose dukinana hagati byanze bikunze umukinnyi mukinanye rero sezo yose byanze bikunze hari ukumenyerana mu mufite n'iki. So nanye nkeka ko iyo twafatanyije mu kibuga hagati ntagaba ari bibi. Hanyuma duserano n'abasubira inyuma gato muri Musanze wabayemo ni ikipe muri no minsi usanga abakinnyi benshi ushobora kumubwira ngo tujye Musanze akaba yabyemera bitewe n'uko abakinnyi babo babaho. Tubwire nawe iriya Musanze wayibayemo ari ikipe iri comfortable umuntu mukinnyi wese yabamo wenda ubuzima bukoroha cyangwa wenda bishobora kuba byarahindutse wenda muhavuye mwebwe. Ya ngiye muri sezo nahamaze hari na sezo nakubwiye ko nakinye imyaka ibiri nkaba n'obrije kongera amasezerano. Ntabwo umuntu yapfa kongera amasezerano muri situation mbi. Ni ukuvuga ngo Musanze ni ekipe nziza, ni ekipe ibayeho neza mu bushobozi bwayo buke bwiza ariko irabufite. Ni ukuvuga ngo ni ekipe idashobora guhemba amafaranga y'ikirenga ariko amafaranga yawe urayabona. Niba wakwemerewe rekiritema urayibona uko yakabaye, nta byideni naki na salary yawe nayo ukayibonera igihe, nta bibazo by'umushahara ikunze kugira. Kereka wenda aho naviyemo niba bihari ariko ntago nyamubyumva. So nkeka ko rero ku rwego iriho ni ekipe nziza, ni ekipe ya ifata abakinnyi neza. Ikintu wenda itarageraho ni ukuba yabona nyine iriya result ishaka, kuko nkeka ko ibishoboka byose irabikora kugira ngo ibiri ku rwego rwiza. Hanyuma muri uko gukina umupira rero uratubwira niba ushobora kuba wenda mu makipe y'abana kera warakinaga nko mu izamu cyangwa ukina nko muri defense, watangiye n'ubundi uri ukina hagati mu kibuga cyangwa wenda ushobora kuba kuba ari uwo tugize kuganira tubwira ko ngo ataka nyuma aza kuba umudefenseri, nawe watangiye uri umediateri kugeza iki gihe? Njyewe nkitangira nkiri umwana na uvuga twarakinaga bisanzwe byo muri quartier n'iki, ariko natangiriye muri Esperance y'i Remera kwa Mourinho nyakwigendera. Niho natangiriye nkina, ariko mu gutangira natangiye n'umwataka. Nakinaga kuri point, nkanatsinda kabisa ibitego nkabitsinda. So biza kugira igihe nyine kumwe mu mufite squad, mufite abakinnyi beza, umutoza abona ko dufite umwataka kandi nawe ukeneye kubanzamo, aranyegera ndabyuka match ya mbere yankinishije kuri kabiri. Bigenda neza, ndayikina kabisa neza, takira ugatera ikagera ukagerageza. Urumva yankinishije kuri kabiri ndayigerageza, arambwira ko mbona wiyadapta nyine ahantu hose. Urumva twakina Mariboso akabona ndagerageza, twakina Majerdu akabona ni sawa. Bigenda nyine binzamo gutyo, gusa aho ngaho kuri kabiri ho ntabwo nahaye, ni match imwe nahakinnye yonyine. Bigenda binzamo kubera uwo mwataka, mba nyine nk'umuntu uhinduye umwanya, mba nk'umuntu uhinduye umwanya, nanjye mbona umwanya nywufitingaho neza. Urumva nari mfite nyine abafamiliye benshi bakinaga za Mediane n'iki, nabyo biba mu bintu byamotivye kubona aba wenda umumediateri. Ako kantu ko ndaza kugarukaho, reka mbe nkabitse. Hanyuma muri uko gukina umupira hari abakinnyi baragihura nabo, ariko avuga uti mu bantu twakinanye uyu muntu afite karita abantu batazi, ni nkande? Ya urumva umuntu aba yaraciye mu makipe menshi, ariko ntabwo byakoroha kuba wavuga ngo uyu mukinnyi n'uyu, ko umuntu aba yahuye n'abakinnyi benshi. Ariko njyewe mu bakinnyi bake maze guhura nabo, umukinnyi nabonye ufite karite iri isa nk'aho iri ku rwego rwo hejuru, hari n'abandi pe benshi, ariko Evode njye nabonye ni umukinnyi ufite karite wenda abantu bashobora kuba bataramenya neza cyangwa batarabona neza. Ariko muri se zimwe dukinanye maze kubona ko ni umukinnyi ufite karite ishobora kuba yagira ikintu ifasha kandi cyiza kirekire. Hanyuma gutya wenda muri mukura mukina wenda uri na kapiteni, urumva ubusabwa wenda kuvuga mu magambo make, ariko wenda ijambo ryose uvuze riba ari mesaje kuba muri kubana muri vestiaire. Tubwire wenda nk'umukinnyi
bigoye kuba wa convinc kandi kumbwira ati rero urabana wenda premier niraza ariko imyitozo tugomba tujye kujya dukora kabiri ku munsi wa muntu uvuga uti ah ninjye kumubwira none sa kumubwira none ubutumwa birangora cyane ukabanza kubitegura nyeka ko ahanini ahanini ntawe kubera ko mukura nyine ifite ukuntu ibayeho ifite nuza yayo ifite uburyo yubatsemo ekipe kandi mbona uru buryo bwiza habaho ikintu cyo kugira discipline cyane muri ekipe nyeka ko situation yose ibayeho abakinyu gerageza kuyibumvisha bakayumva muri rusange uretse ko nyina ahantu muri group urumva ntago bishobora kubura abantu bamwe na bamwe nyine baba batumvi ibintu neza gusa muri rusange mbona ko nta mukinyu ugorana hariya bose baragerageza bakumva n'utabyumvisha vuba vuba ariko agira akabyumva nyine situation ikagenda neza hanyuma mu myaka umaze mu mupira wenda kenshi abakinyi bo hagati abadefanseri nago bakunda kuba bafite akita nka byinshi byo kuvuga kubera ko akenshi bo bakora ibikorwa nta bintu bakora wenda umuntu ava ku kibuga yavuga ngo usibye gukurikirana umupira wenda avuga ngo n'umwatakatsinze igitego ngo yatanze assist ngo ageze gute usanga wenda nk'abantu bakina hagati nta bintu byinshi mwa mufite wenda mwakwivugaho usibye aba bareba nibo bafite byinshi bavuga tubwira nka Strago uhuye nayo muri ino myaka umaze ukina uvuga uti hari nageze mbona biragoye mbona ndasabwa wenda nk'ingufu z'amasengesho kugira ngo nakomeza nka Strago uhuye nayo mu mupira yaba ari nk'iyi ya mu ntabwo navuga wenda ngo nari nahura na Strago irenze cyane ariko nyine mu mupira ahantu hose iyo utari gukina situation ntabwo bimeze neza nk'umukinnyi wumva ko ugomba gukina nta nkeka ko nta mukinnyi n'umwe wishimira kuba yarya bench urumva hari sezo rero igisezo ishize imbere iyi ngiyi imbere yuko nza muri Mukura ndi muri Musanze Fazare namaze match 10 ntakina zikurikiranyije icumi zikurikiranye ntakina ntanasimbura ntanakoresha fomu urumva kandi ndi muzima narwaye mba ndi kuri benshi urumva ntashobora no kubura no muri 18 ariko mpari muri Musanze Ruremesha ndayibuka ya urumva ni ibihe nyine bya mbere nk'aho bingoye numva ncitse intege ukumva nyine ukabona nyine situation urimo iragukomereye ariko buriya mu buzima ikintu cyose ni ukwihangana ugakomeza gukora narihanganye ndakomeza ndakora nkahora niteguye mvuga ati ibyo aribyo byose igihe tukizagira mbona amahirwe ya igihe rero cyarageze nyuma y'izo match zose match nyinshi udakina nk'izo ngizo gusa aho naboneye amahirwe nagiyemo nyine nerekana ko nyine kuba ntakinaga wenda abarishura nyine zindi ariko ko nshoboye umutoza ngirira n'icyizere kuvugwa nyine shampiyona yose nyirangiza nkina ndi titirere tubwiye diferanse iri hagati y'ukuntu wari umeze muri sezo ya mbere mbere yo kuza muri Mukura ese nk'igihe umazemo uko ubibona umutoza ashobora kubishya kariyeri y'umukinnyi ya birashoboka uretse ko ntago wenda nabavugira abatoza ko ntago wenda nzi ibiba bibarimo ariko ahanini nyeka ko nta mutoza wanga umukinnyi umufasha nta mutoza wanga umukinnyi umufasha kandi buri mutoza agira shoze umutoza ashobora kuza ukaba wenda yagira shoye itandukanye we n'iyo utekereza ubwo rero iyo bigenze gutyo ahanini ku mukinnyi abakinnyi babyakira bitandukanye urumva hari umukinnyi ubyakira wenda ngo umutoza aranyanga cyangwa iki gusa ahanini nyine iyo wicaye nawe ukitekerezaho ubona ko kuko bikwiye gukora kuko nkeka ko iyo umukinnyi akora ntabwo umutoza ashobora kumwanga kandi umutoza umufasha nta mutoza ashobora kwanga umufasha ya nkeka ko birashoboka umutoza abafite uruhare runini ku mukinnyi kuko niwe upanga niwe ugushyiramo nuvuga ngo utagushyizemo ntiwakina ariko nkeka ko wakoze cyane ukagaragaza ko ushoboye ntago byabuze umutoza kuba yagushyira mu kibuga mu kanya kashize wakomeje ku cya famiye yanyu irimo bano Niyonzima ba Kizimana Muhadjiri ba Sobe Abdul ba Sajjat ba Shadadi
ndumva nawe muri iyo ntuze muri iyo kuruwaruri. Yeah. Hanyuma tugire wenda mbere yuko ninjira neza kuri kariyeri yanyu ukuntu imeze n'ibintu mugenda muhuriraho, tugire wenda icyo mupfana, kuko abantu benshi bazi kuko akenshi usanga abantu bazi ngo Muhajiri avukana na Haruna akavukana na Jihad, nyine bose kumva abantu bakaba bazi ko ari mwese muri abantu bavukana, nyine bavuka bahuje ababyeyi, niko bimeze wenda ba Muhajiri na ba Jihad mupfana iki nyine mu by'amasaha, wenda ushobora gusanga muvukana uri kwenda tubyitira. Ya no kuvuga ngo Muhajiri na Haruna na Sibo baravukana ku mubyeyi umwe. Ya rero uwo mubyeyi nyine ubyara Muhajiri Jihad Muhajiri Sibo na Haruna ni ubyara mama wanjye akabyara na mama wa Jihad. Ya mama wa Jihad akaba ari we mama wa Sajati. No kuvuga ngo Jihad avukana na Sajati. Jihad avukana na Sajati. No kuvuga ngo ba Haruna ni abankire ba. Ya Haruna Muhajiri na Sibo ni bankire bacu. Njyewe na Jihad na Sajati. Amasaha no kwishu sanga akunda kugorana ariko ko byumvugo babyumvishe bya birasobanutse no kuvuga ngo bariya ni ba mujomba bacu nibo ba onkere nyene. Hanyuma kuki mukunda kwambara nimero 8 cyangwa 4 bivahe ni inama mwagiye muravuga kuti iri nimero nabo dushaka kurekura. Ya nyeka ko ni ibintu byose nyine ni ikintu umuntu akora akura areba kikamumotiva akagira esprit urumva. So twe twakuze nyine tubona abo bose ba muyomba wacu bakuru bacu bambara nyine iyo nimero 8 natwe bikatumotiva nyine kuba umuntu yakwambara iyo nimero. Ni ukuvuga ngo utanayambaye urakina ko nk'ubu muri mukuru asi nyambara kandi ndakina. Ya urumva gusa aba ari ikintu cyiza, aba ari ikintu cyiza nyine kuba wenda wafata nimero ya famiye n'iki aba ari ibintu byiza ko nkeka ko atari famiye yacu gusa hari n'izindi famiye ngenda mbona ukabona nka migi yambara karindwi mbonye aho ngeze nawe akambara karindwi. Ni ikintu nyine ni nka motivation, nta kintu kiba kirenze kiba kirimo ariko ni ka motivation gatoya gashobora kuba nyine kagira icyo gafasha. Wenda ubwo wenda Haruna na Kizimana Muhajiri wenda ushobora kuba dok ubari nyuma muri kariyeri kuko tuvuga Haruna yaratangiye Muhajiri arakomeza ubwo nawe niwe wahise uzamuka mbona ba Bizimana Jihad gutyo. Wenda tugiye guhera kuri Jihad na no kuri Haruna na Muhajiri n'abakinnyi batandukanye gute mu kibuga dok ugende ku mikinire yabo batandukanira. Ya ngiye ku giti cyanjye ahantu wenda mbona bashobora kuba batandukaniye ntago batandukanye cyane kuko nkeka ko Muhajiri ashobora kuba yakina ku ruhande, ashobora kuba yakina hagati mu kibuga, ashobora kuba yakina ku icumi na Haruna ashobora kuba ibyo byose ashobora kuba yahakina. Gusa akantu mbona wenda batandukaniyeho gatoya ni uko Muhajiri ni umukinnyi utsinda cyane. Ni umukinnyi utsinda cyane ariko nanone biterwa n'igihe tugezemo. Ni ukuvuga ngo bahari nabo mu gukina kwabo ibitego ntago byasaga nk'aho ari ikintu gikomeye cyane. Ariko ubu ngubu football tugezemo umukinnyi utsinda aba ari hejuru cyane. Kuko nkeka ko njyewe kose ndabazi Muhajiri Stade de Jeu ye ya mbere nawe yari nk'iriya ya Haruna akina ari umukinnyi ukina avuga ati ngomba kuva muri match wenda ntanze passe ya nyuma n'iki. Ariko nyine kubera gukura mu mupira n'iki umuntu agenda abona ko umukinnyi hari ibyo agomba guhindura, aricyo wenda Muhajiri yahinduye akabona ko ari umukinnyi ugomba gukina ashaka n'igitego. Ya naho ubundi nta kintu kirenze wenda batandukaniyeho na Haruna. Wenda ikindi kintu yaba afite Muhajiri adafite nuko ni lideri mwiza agerageza afite nyine afite mentalite iri hejuru nk'umukinnyi mukuru igaragarira buri wese n'umuyobozi mbese mwiza mu kibuga. Hanyuma tugarutse wenda twari turikuri babiri hanyuma wenda nawe nubwo bikunda bidakunda kukoroha hari igihe usanga umuntu atazi wenda karitezo wenda akazimenya ariko ageze mu kibuga cyangwa gusanga aranabizi nta wamenya nk'iyo urebye wenda nk'uburyo ukinamo cyane kuko ngiye mbona uri tekinike cyane ariko ukaba na defensive cyane nyine ukaba wakora ibintu byo gutworohereza abandi gukina ariko nanone ukaba nawe wakina ugatinda kuri baro nk'uko n'ubundi na Bizimana Jihad bikora. Nibyo niko bimeze cyangwa bireba ncuritse?
Yeah, buri muntu wenda afite ukuntu areba. Buri muntu afite ukuntu areba ibintu. Ariko akenshi ahanini nyine ngiye nyine ni nkuko bayoze nta wimenya nta wimenya ijana ku ijana. Ariko nanjye benshi nyine uko babimbwira mbona ruko nguko. Abenshi bambwira ko Steve DG yanjye wenda ni ya Jihad zishobora kuba zijya kumera kimwe. Uretse ko abantu badashobora guhuza ijana ku ijana. Ya ariko ariko ndashobora kuba afite ntafite cyangwa hari izo ngiye nshobora kuba afite adafite ni gutyo hanyuma muri karite wenda kuko Bizimana Jihad wenda ni muni niba ntibeshye ubwo ashobora kuba ari nka mukuru mu myaka wenda cyangwa se muri kariyeri sibyo ari mu myaka ntabwo ari mukuru wanjye ya mu myaka ndamuruta reka ya mu myaka ndamuruta eh ya uretse wenda mu mupira bitewe na naho bamaze kugera na experience bafite ya abona wenda mukuru mu mupira ubona wenda nka kana afite akoresha wenda mu kibugo kuvuga ati kari akantu yonje kwa nani gafite karimana nakongera kubyona nari mfite byaba sawa cyo kuvuga ati hari Mohamed Yateri wenda nzi hari karite wenda afite wenda bo badafite wenda twere kuvuga wowe mwere kuko nere kubagiranya wenda kuko nabyo biragora kwigiranya n'undi muntu wenda mvuga ati mu buryo imikinire ye hari ikintu afite wenda mbona gifasha nyine kimufasha cyane kugira ngo azamure performance ye yanjye wenda mu mikinire ye umukinire ikintu ushobora kubona wenda kishobora kuba kimufasha cyane ikintu cyambere afite sharpness sinzi ukuntu twabivuga afite arashabutse ku munyamuke ya arashabutse ushobora gusanga ushobora kumubona hanze y'ikibuga ukabona nyine ni umuntu ucecetse n'icyo ariko iyo ageze mu kibuga ya aba ari umuntu ushabutse akabona ko nyine situation yose agezemo agomba kwiadapta urumva nicyo kintu mbona afite kandi kindi akinisha ishaka urumva akinana ishyaka nyeka ko ibyo bintu bibiri nyine mu bintu mbona nge bimufasha cyane birimo hari byo na ari hayire cyane bageje bundi ya Sekafa muri Huye ngira ngo ni kese mwakinaga ni ya kese eh zira hayire cyane arebye mbona ubwo noneho hari karite noneho nta ninzi kufite ikintu cyo gucengera mu ka espace gatoya wenda nka zira action nyine nka ziriya zifasha iki wenda nka kura uri hagati mu kibuga ugacenga wenda ukagaruka ukongera kugaruka uko wakihindukiza mbere yo gutanga umupira ubona wenda bidashobora gutuma wenda ikipe itakaza ritme cyangwa doko nka zira action wenda zifasha iki wenda nko muri jeru rusange nyine nko mu mukino rusange muri gukina ikipe nka kuri ibi ya abantu wenda babibona ukuntu bitandukanye kimwe nuko wenda hari abatoza bashobora kuba babikunda cyangwa se abandi batabikunda ariko njye ku giti cyanjye bitewe wenda n'abo tuba dukinana n'iki mbona ko rimwe na rimwe birafasha kubera ko ni ukuvuga ngo iyo ugumanye umupira ukaba utawutakaza bifasha ikipe kuba wenda yakwipanga neza cyangwa se niba harimo wenda nk'umuntu waruvuye muri action arushye akaba yagerageza kurekipera so iyo ikipe rero ifite umuntu ugerageza kuba yagumana umupira birayorohereza hanyuma mu mwese yawe benshi muri ino famiye yanyu benshi mukina hagati muri mediateur kuko yaba abakina bava mu mpande bose usanga nyine nta mudefensiri wenda tuzi muri ino generasiyo yanyu murimo kwira kuri hano kuzamura mwese muri mediateur na ubona ko ni nakita nk'aho ari identite ya famiye cyangwa nimwe mwavuze muti reka duhitemo twese tugendere kuri bakuru bacu aho imyanya bakina ya nkeka ko wenda ni ashobora kuba wenda ari nk'impano tuba dufite wenda ntawamenya umuntu wenda anashimira Imana kuba hari ikintu wenda buri muntu wese aba kubonamo cyangwa se abona mu iyo famiye aba ari ibintu byiza ariko nkeka ko ni ukuvuga ngo hari karita uba ufite nyine ukaba utaba wenda umudefanseri cyangwa se ukaba utaba wenda umuzamu ni ukuvuga ngo umukinnyi nkeka ko umukinnyi ahitamo umwanya bitewe wenda n'amakarita afite so nkeka ko rero wenda amahirwe wenda kenshi tugira nuko izo karite dusa nk'abajya kuzihurizaho bigatuma wenda akenshi twisanga ari aba mediateur offensive cyangwa defensive gutyo bikarangirira hanyuma se abantu bajya bibaza nka kuri ya famiye mwese muba muri abastari cyangwa se mugaragara cyane amapurisi munahuje n'akazi kuko nta muvoreri wenda mufite simbizi ashobora kuba wenda hari ko abenshi muri football nta mufite nk'aka groupe wenda muhuriramo
nkakuriya muri abakinyi muhuje ababyeyi muhuje isano nta groupe nka mufitemo wenda muganirira mukavuga muti tugomba gukora gutya kugira ngo bigende gutya wenda nka muhajira akaba yaza akavuga ati narebye match yawe uhindura ibi akaba yabwira Sajata ati uhindura ibi akaba yabwira Shadada ati uhindure gutya nka mufite nk'ahantu muhurira ukwanyu mukaganira ku mupira aya groupe yo ntayo gusa anyeka ko ni kintu wenda gihari kandi cyiza buri umwe iyo yakinye match bagenzi be bagerageza kumukurikirana iyo wenda umwe yakinye undi atakinye bagerageza gukurikira tugerageza gukurikirana buri muntu tukamenya wenda yakinye match byanze bikunze tuba dufite amatsiko yo kureba match ye yakinye so match rero iyo wayirebye ikintu cya mbere buriya cyiza ni ukubwiza umuntu ukuri tugira rero ukuri ko kubwizanya ukuri iyo match wayikinye neza yaba Haruna cyangwa Muhajiri cyangwa undi wari wese turabwirana tukavuga ati mwiriya match wari umeze neza pe cyangwa se mwiriya match ntabwo wari umeze neza ukavuga ati wenda hari amaherere wagiye ukora aya n'aya wenda uyagabanye uyahindure ibintu nk'ibyo nkeka ko nyine bigenda bidufasha biradufasha kandi na Haruna aradufasha cyane iyo yakurikiye match akakubwira ati ibi n'ibi ongera ibi ni ibintu bigomba kugufasha ya buriya byakura kubwira Haruna ati wenda ahantu bagomba gutanga urihariye barakwaka byakoroha cyane kuko uretse kuba wenda turuta mu myaka cyangwa se experience ni iki ni umuntu tubana mu buzima busanzwe nk'inshuti nk'abavandimwe nk'iki mbese kwisanzurana ko kurahari ku buryo utatinyuka kuba wamubwira ati niriya match iyi pasi bari kuyishyiraho kugira iyishyiraho ku buryo igihe asubiza bari inyuma kwizera agakora akantu bari kajyamo kuri Cote d'Ivoire byari byoroshye kumubwira ati iriya baro kuki wari gukina wenda ujya imbere buriya mu kibuga umuntu ubundi mu kibuga buri muntu aba afite shuwazi iwe buri muntu aba afite shuwazi iwe nkeka ko ntabwo wenda iyo baro nayigarukaho cyane ariko nyir'ubwite umwibarije hari impamvu yaguha kandi wakwicara ukayumva ukumva ko wenda kuba yarayisubije inyuma wenda bitari ikibazo gikomeye uretse ko wenda byahise bivamo ikosa ariko nkeka ko wenda nyir'ubwite afite uko yagusobanurira kandi ukabyumva hanyuma muri kariyeri yo gukina umupira hari umutoza uvuga uti uyu mutoza mu batoza bose nagiye nca imbere niyo mutoza navuga ko yagize uruhare runini kugira ngo mbe ndi kuri level ndi ubu ngubu yaba ari nk'uwe niba nibikugora ubwo uratubwira nka babiri cyangwa biba bigoye ko abatoza bose umuntu aba yarahuye nabo buriya nta mutoza ushobora kubura ikintu agufasha uwo mwahura wese akagutoza se zimwe cyangwa se akagutoza n'amezi angahe ariko byanze bikunze hari ikintu agufasha tu gusa uretse ko wenda umuntu atabura kuvuga wenda tubikana ko yaramfashije njye wenda nzamuka mu cyiciro cya mbere umutoza Baraka Hussein na niwe wari uwa mbere umutoza Musanze na Maso amwungirije nkeka ko nibo bantu bamfashije kuba najya mu cyiciro nakwigara nagaragara nyine mu cyiciro nibo babonye ko wenda nshobora kuba nakina mu cyiciro cya mbere wenda ubwo bushobozi mbufite ni abantu wenda nashimira ko ntabwo buri muntu wese wabona ko ufite iyo mpano yo kuba wakina kandi nari nkiri mutoya ari ibintu bisaba ko wenda habaho izindi mpamvu ariko wenda babonye impano ufite babona ko nshobora kuba aricyo nakora wenda undi mutoza navuga ni nyakwigendera Mourinho nawe yari mu bantu bazamuye impano yanjye niwe wabonye impano yanjye nkiri umwana ashyira mu majiniyoro ashyira mu makademi mu minime byose azamura nyine impano yanjye undi wenda wa nyuma navuga nawe ni nyakwigendera Katauti buriya yantoje muri Musanze igihe gito ariko ari mu batoza bakeya nahuye nabo bashobora kukubwiza ukuri ijana ku ijana kandi atari ukuri kubi ari ukuri kugufasha ahukosora kabisa niba wakoze ibintu bitari byiza akaba yabikubwira niba hari ikintu ubura akaba yakikubwira akavuga ati ongera iki kintu kizagufasha Katauti ari mu bantu nabo nkeka ko bamfashije bakambwira ati ibi n'ibi bikosore
ugira esprit yo gufightinga agira ibi none imbere nge na esprit yo gukina fightinga nagiraga wakinaga nakinaga noroheje ibintu ariko ni mu bantu bakize esprit yo kumva ko ngomba gukina fightinga ukabikora nk'akazi nyine ukabyinjiramo neza ya muri match kumva ko ngomba gukina fightinga kuko ntago imipira yose ushobora gukina woroheje hari icyo gihe bakize esprit ya bagata tsugo Antoine so guselectinga muri nunza ya muri national ya cyane icyagiye baguhamagara rero muri ntunze muri ya selection bakoze kaje none arimo nsubiramo ndeba mu madokima mbona cyo gihe nawe wari urimo igiye mukora kuri stade amahoro bwa mbere nambaye imyenda y'umweru ya kiragiye baguhamagara ndibaza ko bwa mbere bugamagaye mavuye aha kora ku ya mbere no ko yakiriye ubwo ati niyo nkuru igomba kubuza muri rukari ejo ya biba ari ikintu cyiza ari ikintu cyiza ku mukinnyi wari wese ukina ufite intego yo kuba wakina ikipe y'igihugu kuba wazamuka wenda ukaba wajya hanze y'igihugu so rero iyo intego imwe muzoro ufite uyigezeho biguha imbaraga kiragiye nyine nanjye nisanzemo amagawe mbona ko ari ibintu byiza bigomba kuma gukomeza gukora cyane bina kuko ari ikintu kikweretse ko bishoboka ko no kuvuga ngo utarahamagarwa na rimwe mu kipe y'igihugu ubona ari nk'inzozi ubona ari ibintu bitakunda ariko iyo ugize ayo mahirwe ukaba wabasha nyine kubona iyo selection ya mbere bibira ku motive bikakwereka ko wenda n'izindi selections zishoboka hanyuma ngo umuntu ahamagaye umuvuye bwa mbere ngo baramunyuzura nyine kwa kunumva abakinnyi nyine ngo gukora itunu tutari twiza nyine uba bakira nkaho kuvangira ntabwo we wigeze unyuzurwa nk'umuntu uje bwa mbere muri national ya nyeka ko ntabwo byabayeho cyane kuko iyo camp ntabwo twayitinzemo kandi ikindi abenshi nasanze ari abantu nyine n'ubundi duhura mu buzima bwa buri munsi tuba tuziranye n'inshuti na nyeka ko icyo kintu kitabayeho hanyuma tukiri kuri icyo cy'inshuti zawe wenda tube turetse wenda bari amufitanye isano tubwire nk'inshuti zawe za hafi kuko ngubu ushaka kuba ufite nk'umuntu ushobora kuba azi kuri hano cyangwa se wenda rama niba wamubuze cyangwa se ujye nko mu rugo niba ari nka kuriyunza niyo ujye kanaka cyangwa se uzayihimere kanaka azayinzanira wa muntu uba wizeye ukavuga uti abantu ushobora no kuba mfite n'ikibazo nkaba namubwira cyangwa mbwira ni ko mfite wenda wofurero iyi ngiyi niyi mpitiramo ngira inama uwo muntu kuba hafi nyine atari bari abamuvukana bafite icyo mupfana cyangwa se n'umushyira we niba umufite Nta muntu ubura inshuti akenshi nyine usanga nyine bariya aribo baba bari close y'umuntu cyane bo muri family ariko ni inshuti umuntu aba zifite so nyeka ko inshuti zindi z'abakinnyi ndazifite nyinshi ababa bari close navuga wenda ni nka Ramazan sinzi niba umuzi nawe dukinana muri Mukura w'Igisenyi wavuye muri Marine Niyose Ndayisenga Ramazan Rubi ya ari mu nshuti zanjye za hafi na Dani Dani Usengimana n'abandi tuba turi inshuti ariko inshuti z'umuntu aba zifite nyinshi mukanya mvuze ijambo umushiri mbona urasetse kuri iyo sisiteme uhagaze gute ya njye ubu ndasenga nta mushiri ngira nta n'ubigeze ugira oya naramugize uretse ko ntago muharirize hari igihe nyine biba ngombwa ko umuntu mutandukana ariko ubu ngubu ndaho nyine ndatuje ntago iyo nyine iyo stress ntago nyifite ntago mwiyi minsi numva nyikeneye waba uteganya se kwenda ko wenda mu minsi iri imbere nta wamenya ushobora guhita wigaragaza oya nta wamenya mu buzima nta wamenya ibintu byose nyine bigira igihe cyabyo cyagihe uri muri 2017-2017 igihe baguhamagara hari amakuru yavugwaga cyane ngo ramagiye kujya muri aperi ramagiye kugira gute cyagihe igihe muri ya minsi ndibuka ko ari nabwo ba Bizimana Jean de Dieu bagenda nyuma yaho baravuga bati ramane uje ugomba kuza kumusimbura iriya kontakiti yabayeho wenda hagati yawe na aperi wenda biza kwanga nyuma ariya makuru wenda imyaka itatu irashize hafi ibiri bivuzwe byabayeho donc tubwire wenda nka nyirabyo ya nyine hari igihe bibaho mu mupira ikipe wenda ishobora kuvugisha cyangwa se umuntu umwe wo muri ekipa akakuvugisha
bitewe wenda nuko kwifuza cyangwa se bitewe nuko wenda ashaka ko muganira bishobora kubaho ariko akenshi ntago nyine ntago bibaho ngo wenda ni uganiye n'abantu wenda birangire ugiye mu iyo equipe cyangwa iki koko nkeka ko ni equipe nyinshi zishaka umuntu bikanavugwa equipe ishaka kanaka ariko bikarangira giye mu yindi so hari giye nyine bari gihe cyawe kuyijyamo cyangwa se buri gihe kitaragera so nkeka ko rero kiri gihe wenda nabo igihe cyane cyari cyakageze ko najyamo hariya wenda mu Rwanda makipe wenda usanga abakinnyi musabe bifuza gucamo abenshi wenda nabo ari bose ni APR na Rayon Sports nk'uyu munsi muri transfer wenda nabo ikunda kuba ariko ajya bo mu dutendo usanga nk'ikipe nka Rayon Sports iraje izanye wenda miliyoni 30 wenda twere kuvuga wenda 30 APR na Rayon Sports zikaza zose buri kipe iguha salary nziza na buri kipe igure salary nziza wifuza na recruitment wifuza bakavuga bati asigaye rero niba twese twazanye ibingana urahitamo wakibahijya he iyo wahita ya nago mago none nahita ngo yabona ajya muri cyangwa gusa ahantu hose ujyayo bitewe nibyo habona bitewe nibyo habona ashobora kuvuga ati ahantu nzajyayo wenda mbona amafaranga gusa si nyine cyangwa hari nzajyayo mbona amafaranga na nakine so rero shuwa iba mu icyo gihe nyine iyo situation yageze situation rero igeze nibwo bicaruka rero bavuga ati ese niba ngiye hariya nkaba nzahurira na Sadamu ku mwanya eske nzakina kuko unyeka ko umukinnyi wese plan ze ni ukujya muri ekipe akayifasha agakina so rero biri mu bintu nyine bituma ufata shuwa y'ahantu wajya ntabwo umuntu afata shuwa wenda ngo kubera izina cyangwa iki ufata shuwa bitewe n'ibyo uri kuhabona aho hantu bishobora n'ubundi gutuma ukomeza progressing ukajya hejuru ariko nka kuri wenda Haruna tutubona yagiye hanze ya hanze y'u Rwanda kinayo ari umwe mu banyarwanda banagize amahirwe yo kuguma ahantu akavayo kongera agasubirayo wenda ajya baganiriza kuri ku mayeri cyangwa se amabanga yagufasha kuba wakina hanze y'iwanyu kuko akenshi iyo uri ahantu batakuzi kugira ngo uzashake abafana ushake inshuti abantu biragora wenda abaganiriza akabwira ati kugira ngo witware neza hanze wenda bigusaba kwitwara gutya na gutya wenda akaba experience akayibaha ya arabikora anagerageza kuko nyeka ko uretse nuko wenda twe turi abafamilie aina benshi abifasha batari abafamilie urumva ntabwo umukinnyi w'umunyarwanda yava hano ngo agiye Tanzania amusangeyo kandi ari umuntu wenda wahibonyemo akahafatisha abure kuba yamugira inama y'uburyo nawe yakwitwara so nyeka ko ni ikintu afite muri we na mutima mubi mbese uwo ari we wese ndetse n'uvuga ngo twiga abafamilie yamufasha akamubwira ati aha hantu ugiye ugomba kwitwara gutya kugira ngo nyine ugerageze kwakina igihe kirekire n'icyo wenda bari abafamilie banyu dusoza ni abamediateri beza banafasha ikipe y'igihugu ariko wenda tubwira uti usibye bari abareke tubwire ati nubwo ari abamediateri beza nawe wenda ntiwishyiremo kuko n'ubundi niwe turi kuvugana uvuga uti hari abandi bakinnyi mbona nabo mediane bayizi wenda tubwire nka babiri hano mu gihugu ya nka babiri mbona uvuga uti kabisa aba bahungu barabizi ya benshi hagati bakinnyi mbona benshi hagati baragerageza bakina neza wenda abo mbona abongi maze kubona ni benshi ariko nka babiri navuga wenda Muhire Kevin mbona azi gukina hagati akina neza Kalisa Rashid nawe kabisa mbona ari sawa na wenda mbuzi n'umunyamahanga umwe na Gaere hanyuma wenda gira nk'ubutumwa ugenera abafana ba Mukura wenda muri cyangwa se abakinnyi duhere ku bakinnyi kubera ko ni bo bayoboye muri ino minsi wenda na telefone yaba isona cyane bakubwira ati se nta kintu wenda perezida yakubwiye cyangwa ACG ugira ubutumwa bagendera muri ino minsi nuko bagomba gukomeza kwitwara nubwo ibi bintu bitoroshye ya turi mu bihe nyine bitoroheye isi ya twese no kugerageza nyine gukurikiza amabwiriza ya Minisiteri y'ubuzima tukirinda icyorezo cya COVID kuko ni icyorezo kitoroshye cyugarije isi so nk'abanyarwanda rero muri rusange twese tugomba kukirinda n'abasportifu tugerageza gushyira mu bikorwa nyine ibyo Minisiteri y'ubuzima idutegeka naho kuri bagenzi banjye bo rwose no gukomeza nyine
tukaguma nyine muri mode tukaguma muri mode ni twicare ngo turekure kuko anytime nyine champion izatangira kandi tugomba kuza turi tayari kandi ekipe ibyidutezeho tukabasha kubitanga hanyuma ikibazo dusorezaho twebwe kuri half time tubaza ikibazo kirimo zamahanga ni ikibazo kirimo zamahanga ariko kiba kirimo bibiri kibari kimwe gifatanye n'icyo hanze uratubwira hanze ikipe ufana hanze y'u Rwanda hanyuma tubwire n'umukinnyi umukina post imwe cyangwa se wireferaho hanze hanyuma unatubwire ni iki kibura kugira wenda ni iki ubona kibura kugira ngo amavubi wenda abe yajya tuvuga ati buri imyaka ibiri turabona qualification ya AFCON cyangwa se turagira kuri mu gushaka iki gikombe cy'isi nicyo rutuganirizeho hanyuma icyo duhereye ku icyo kikipe mfana hanze hanze mfana Real Madrid na Manchester United City. United. Yeah. Naho umukinnyi ni referaho ni Luka Modric. Yeah. Ni umukinnyi mbona nyine ukina ibintu binyinteresa kandi nanjye nagerageza gukora bikaba byangiza ahantu heza. Yeah. Ikindi warumbajije ni cy'amavubi. Yeah, mu Rwanda dufite impano, impano tubazifite abakinnyi barahari. Ariko nyine amavubi dukeneye ikintu twakwita nko guhozaho ikipe y'igihugu ikagira amamatch amikare menshi cyane nubwo mbese ikitabwaho bishoboka biri mu bintu nyine bifasha apana wenda kuba ikipe yajya gukina imatch y'irushanwa imaze hafi amezi abiri idahura iyo ikipe ihura cyane bibona byiza biba byiza bakagerageza nyine gukipinga squad imwe badahindaguranya cyane wenda bishobora kuba byadufasha abakinnyi nyine bacu tukabaha agaciro tukabona ko ari abakinnyi nyine bafite icyo batugezaho kandi birashoboka ari amakipe menshi adaturusha abakinnyi ariko usanga ajya muri za AFCON Tanzania turahura hano tukayitsinda ariko urabona ko nyine bitewe n'imitegurire n'iki baba barakina match ukabona ko hari ikintu nyine gihari so nyika ko natwe ku ikipe y'igihugu habayeho icyo kintu bakayitaho bishoboka igakina mu match amikare menshi byaba ari ibintu byiza byadufasha kuba natwe wenda twajya twibona muri AFCON birashoboka hose n'igikombe cy'isi twajyayo biba bishoboka ko imana mu Rwanda zirahari turazifite hanyuma twaganiriye kuri kumana yo gukina umupira kadusoza hari indi taro wenda waba ufite warajyushobora gusanga ukina umupira ariko wenda uzina ukina na karate hari indi mpano waba ufite abantu baba batazi sinzi wenda akenshi ubundi impano y'umuntu ni abantu bayibona akenshi impano y'umuntu ni abantu bayibona ariko nkeka ko impano yanjye ndi ubu ngubu ni umupira ariko nkeka ko nta muntu ugira impano imwe wenda buriya n'izindi zirahari nyine zitubwire n'ushobora gusanga wenda nk'ubu ngubu nk'iyi nzu ari wowe insitari ni ibintu utagiye mu ishuri ngo wige ukaba uzi nko kwesitara nyine nk'amatara utabyize unabyiga ugasanga umuntu ni mwiza mu gukanika TV ariko atarabyize ya nanjye wenda uretse ibintu byo kuvuga ngo impano y'umupira hari ikintu wenda ubona ukabona wenda ukiyifitemo ku bintu byerekeranye wenda na tekinoloji mo gake bitewe wenda n'uko nanabyizeho ariko hari igihe mbona ko wenda bishobora kubera ibiri mu mpano mfite ko hari n'ibyo nshobora kuba nakora kandi ntarabyize urakoze cyane asante ushobora kuba ukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime.rw niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw